abanyarwanda bose bazi ukuri kwa makanzu nibatabare nibatabare bashyira ukuri agaragara uriya mugabo areke gusebya igihugu areke gusebya igihugu pe mudufashe mudufashe sinzi cyakorwa mudufashe makanzu makanzu urabizi twakinanye karate hariya kwa dodo yirwa avunagura abana na cyakiguru cye kirimo antifisho makanzu twarababaye wumve ngo twarababaye makanzu yaratubabaje yiyita ngo ni kapiteni ubona niyo yiyita roko defense byibuze arapiye ngo yishe abantu urumva ngo yishe abahutu ngo ahantu hose sibyo rero nagira ngo mbanze mbereke uyu muntu uvuga ibi bintu ni muntu ki RNC ariyo yagambaniye ngo Ben Rutabana kandi Ben Rutabana akaba musaza wande umwe mu bicyano wamaze abantu muri Butare niwe wagiye no mu gitero cyo kwica uwahoze ari prefe w'i Butare makanzu nuko mugendaho nuko se akomeje gutuka umukuru w'igihugu cyangwa se n'abanyarwanda akomeje kubashinja ibitarabayeho Hello Maris TV nitwa Keza Ornella nkankurikirana ibiganiro kuri Maris TV nagushishikariza kuba nawe wabikurikira kuko igira ibiganiro byiza murakoze Yes reka nguhikaze kandi nizeye kumeze neza cyane aho dukurikiraho buri hose wo mu Rwanda mu mahanga cyangwa se mu bihugu by'ibituranyi hano hafanga muri East Africa nizere ko meze neza cyane n'abakunzi bacu bumva ururimi rw'ikinyarwanda ariko atari abanyarwanda abo ni abarundi yego ndetse n'abo bandi bajya gukora babonye kuri comment n'abo bandi bajya gutubwira ngo bikaragwe karagwe kwabahinda muri Tanzania ko yego abashubi turabashuje nabo n'abanyamurenge n'abantu bo mu kivu y'amajyepfo ni abantu benshi bumva ikirimi ururimi rw'ikinyarwanda yego turabakeje aho muherereye hose n'ukuri turabakunda cyane tuba turi kumvikana zanyu tuzibonye twumva yuko mudukurikiye kandi ibiganiro byacu ibyo ari byo byose biba byaba nugiye kuko ibi biganiro dukora ni ibiganiro bigamije kubeshyuza abagome n'abagambanyi abantu bakomeje guhemukira urubyiruko rw'u Rwanda abacengezamo kabungiza amacyakubiri ngengabitekerezo ni kuvuga ngo uyu munsi mu mashuri abana bariga batangiye inyigisho zijyanye n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi rero uyu munsi kumva nk'umuntu uri mupfobye genocide yakorewe abatutsi akazana amandi mateka adafite aho ahuriye n'ibyabaye urumva urubyiruko rushobora kuba confused ariko byiburiye tubahaye ukuri nabo baravuga bati kumbe bariya abantu koko ni abantu b'abagome n'ibyo batangiye barakomeje mbese gushaka kubikomeza yego so niyo mpamvu rero niyo aim y'ikiganiro cyacu ni ukugira ngo dukubite ikinyoma ahantu hakubuye yego tubaho ukuri ko muba mutazi kuko umuntu ashobora kuva hano nk'uko kose akayita icyo atari cyo kugira ngo ayobye benshi yego njyewe rero impamvu nahise nguhamaga ndi mu rugo ni uko nari ndi kubona kuri kometsa nawe kuvuga uburyo ki makanzu ngo bafite ibimenyetso sibyo byerekana ko makanzu ibintu byose avuga beshya kandi ko nguranakomeza ko njyewe ni umuntu twivuganiye nese mu nimero yawe ayima ogera koherezwa reka mukanyuraza kwa twumvisha kuko ndabizi yaguhaye umuntu ari hanze atubwira ati ngiye makanzu rwose nibikomeza gutya binancho ukengenzi gira Uganda muhigo ya mugi ukomeje gusebya Rwanda ahubwo ati u Rwanda turi kurwana no Rwanda tukakwira ku izi si yose imico yacu myiza no kuvuga ubutumwa bwiza no gutabara abantu bafite ibikomere urumva cyane abarengana ibihugu bitandukanye yego ariko abarenze imipaka ariko abandi bo bashikajwe no kugira ngo basenye ibyagezweho cyane bo abantu rero harimo n'amakanzu mpamvu tumugarutseho ikibazo twakoze kuri makanzu abantu bagiye bagaragaza uburyo ki makanzu ngo bamuzi mu kajagara asabiriza banavuga buryo ki magashi na makanzu baziranye muraziranye turaziranye uri kumva nabana mpamvu yese avuga ati ibintu byose magashi atubwiraga ntabwo atubeshyaga naza hano kubeshya abanyarwanda ngamije iki yego ikindi bavuga buryo ki ngo bamuhaye akagwa n'akantu kaguru k'inkorano nyuma yo kumuca akaguru artificial uri kumva ibyo byose
ngo makanzu ntago yarihaya gaciro ngo abihaya gaciro anavuga buryo kiwe umuntu yambwiye buryo kingo ngo makanzu yivugira gwe ko ari umusive akavuga ko afite ubu imana ya karate yego sibyo ibyo byose yarabyibaje amaze kugira mu buhungiro yabantu bageze mu buhungiro bahindura status sinzi no ubize ngo nuko kugira ngo babeho kugira ngo babeho sorewe magashi iyo ni intro nakoraga ariko tutaranavuga ibyinshi ndashaka kugira ngo nguhe iminota nk'ibiri yo kubanza kuvuga kucyo wowe wabashije kubona as update kuri makanzu ahubwo reka yego reka umbabarire sibyo ngiye kumaza none nkwereke none none ngo usomere message y'umuganga yego sibyo ubu twari utarajya urumva nkanje nk'umuntu wari muri wari active mu kazi urumva ntago tuba twicaye hamwe yego hari giye managiye ku ikosi runaka n'iki byose wende bibaye nyuma y'ibyo simbe nabimenya none hari ibintu ntari nzi kuri makanzu rero none hari umuganga w'ikanombe bamuhaye transferi sibyo makanzu yasariye mu kajagari mu ndaya bo babanje kugira ngo indaya zamuhaye urumogi wenda na kanyanga n'ibiki byose ariko nyuma yo kugera indera basanze afite ibisazi birenze so ntago ndi buvuga izina ry'uyu muganga ariko ndagira ngo nsomere abakunzi ba Magash TV message uyu muganga yanyoherereje ndetse na ba Mari Steve hanga ari kutwumva ari habiri hose aha okay umva yabuze ngo bonjour arabwa ati Magash mu byukuri numvise makanzu hanyuma nza kubona ko nawe umuzi ati ntago nari nzi ko muziranye atariko naje gusanga umuzi yego atariko hari ibindi utazi kandi bimwerekeyeho kandi bikomeye ari nabyo bituma akomeza kuvuga amateshwa avuga ibyo atazi ati ntimumurenganye kuko nawe siwe ati makanzu ni umusazi yabanaga n'abasirikare muri ka Kanombe ariko atari umusirikare aha muri mu kigo mu kigo noneho ngwaza kujya mu kajagara ahantu yabanaga n'indaya abashinzwe umutekano baza guhuruza ariko nanone hari abandi bamutwaye mu ntoki yego ati yageze hariya turamutiritinga nk'abaganga ati ariko dusanga afite ikibazo gikomeye cy'uburwayi bwo mu mutwe ati twamwohereje indera afite ifishi indera ntiyakagira umuntu wita ku byo avuga ni umurwayi wo mu mutwe usanzwe nk'abandi barwayi bazwi nk'uko raporo y'abaganga yabigaragaje ati ibindi bizwi ni uko yibaga ibitenge mu kajagari by'indaya zaho zabo yagendanaga nabo n'abajura bagenzi be bakoze bari barakoze agatsiko ati rero ntimumurenganye kuko ni umurwayi twese turamuzi ati nyuma y'icyo gihe twaje kumuburira irenge yaje kubura ariko ntago twari tuzi ko yaba yaragiye noneho akajya hamwe n'abitwa kwari abanzi b'igihugu agatangira gusebya bamugiriye neza n'abamugiraga inama n'abamuvuraga ati ubwo twese turimo ikibabaje ni uko dusa nk'aho ntacyo twakoze kandi ntako tutagize kugira ngo makanzu abashe gusubirana ubuzima ati urakoze ati kandi mu by'ukuri munamusengere kurenza ko mwamuvuga nabi kuko nawe siwe ati murakoze muhorana amahoro y'Imana yanyandikiye aho akorera
ngiyo message yumwe mu baganga bakiriye Makanzu bakamu treatinga nk'umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe yego ariko hanyuma uyu munsi bakaba bababajwe nuko akomeje kugenda aharabika abanyarwanda bamugiriye neza aharabika igihugu cyamwitayeho atari ukwitabwaho kuko nta cyamurengeraga uretse kuba yaritaga umusirikare kubera kwa bamukigo nese magashe wewe ntwakomeza aho ngaho watubwiye ko wagiye muri G1 sibyo kushaka nyine niba records za Makanzu bagisifite nyine nk'abantu bashinzwe kugira imyirondoro y'umuntu wese waciye mu gisirikare wadufasha uwo muganga akadushakira izo data kuko twega turi naika tubyite this is investigative story sibyo ni inkuru yiperereza kandi igomba kugira ibintu ubu rero ikintu twakora ni kimwe uwo muganga dufashe kuko numvishije rwose ari umuntu uvugana confidence kandi byavuga bihagazeho cyane yadufashe tukazabona izo record yo fishi ahubwo avuga ngo tuzagindera mu bitaro by'Indera kuko urumvikanombe kugira ngo transfer Indera nuko nyine ibisazi byawe biba birenzeho hari abagutera imuti igupowesha gake kugira ngo babashe kugutwara bakugeze mu bitaro by'Indera babashe kugutreatinga yego tuzagendera rero tubasabe baduhe ifishi ya Makanzu tuzahereka abantu badukurikiye kuko Makanzu ntago yaba ari muzima ngo yite kapiteni icyo nicyo nibwo nibwo busazi bwa mbere niho bugaragarira kwita kapiteni utarabaye noneho nakurutu cyangwa ube na record defense nk'uko uyu muvandimwe aza kuza kubivuga muri audio noneho rero ntago gende bivuge byinshi kuko mvuze byinshi bagira ngo hari Makanzu nuko mugendaho nuko se akomeje gutuka umukuru w'igihugu cyangwa se n'abanyarwanda akomeje kubashinja ibitarabayeho ariko ndagira ngo mbumvishe audio yumwe muri utari na muri iki gihugu yambwiye ati hano turi abanyarwanda barenga 50 nta nubwo ndi buvuga igihugu arimo ariko ndagira ngo abakurikiye Magash TV babashe kumwumva yego reka twumve iyo audio yuyu muvandimwe wumvise Makanzu ndetse akaza no kubona ikiganiro nabo naramukozeho ariko akambwira ati hari ibyo utaruzi ariko twe tuzi reka tucyumvishe abakunzi ba Magash TV yego ndukuri narababaye maze kumva Makanzu sore ndukuri narababaye maze kumva Makanzu gitangire ibintu agenda avuga ukuntu agenda se igihugu oya Makanzu twese turamuzi yego Makanzu urabizi twakinanye karate hariya kwa Dodo yiruka vunagura abana na cya kiguru cye kirimo antifisho Makanzu sifite ukuntu namusobanura Makanzu ubwacu yazanye kwa Dodo ku mashuri akora presentation atubwira ko ari umusivire ariko by'ukuri wabigize umwuga ibintu bya karate yifuza guteza imbere karate afite n'abanyeshuri yigisha ngo muri gereza yo ku Murindi yigisha karate ibintu nk'ibyo Makanzu turamuzi naje gutungurwa no kumva yiyita kapiteni nza no kumva avuga amateka y'ingabo z'u Rwanda ngo ukuntu zishe avuga asibye igihugu by'ukuri twarababaye turi abanyarwanda bageze kuri 50 hano ariko twarababaye Makanzu yaratubabaje sinzi by'ukuri inzara ni mbi cyane Makanzu yo twibutse ukuntu bamufashije bakamuha akaguru Makanzu twirirwa ariya mu kajagari rwasabiriza yirirwa yiyenza mana yanjye ariko nono arimo arajya ku mbuga nkoranyambaga agasebya igihugu akavuga ibintu bitabaho akavuga ibintu yumvise akavuga ibintu atumvise kugira ngo abone uko aramuka Magashe twaje gukurikira ikiganiro cyawe usobanura Makanzu turavuga tuyu mugabo byibuze uwamuduha natwe tukagira amateka yacu tuvuga kuri Makanzu Makanzu turamuzi twese turamuzi ariko
simbizi twarababaye twarababaye wumve ngo twarababaye Makanzu yaratubabaje yaratubabaje yiyita ngo ngo ni captain ura niyo yiyita roko defense byibuze kubera ko byibuze yashoboye no kurya ku buryo bya gisirikare byo mu kigo byibuze byibuze tukumva ko yakoze kosi yo kurya ariko aratinyuka kiya captain atihaye na private kwese cy'abantu bameze kurya kwere ko kugenda se by'igihugu arumva byamumaririke ahubwo se arabivuga kangwe ko namara kuvumburwa nabo bazahita bamwambagana ko yaratunzwe no kwirwa se biza ngo mu kajagari twese tubizi yaratunzwe kwirwa ajya muri abakobwa b'indaya ari wa mugabo ari wa mutunze none akaba agiye hanze Makanzu yaratubabaje no kuri magashi twarababaye twarababaye twashatse karabu ya karate yose twakoranaga aho ngaho harimo na ba Saidi harimo abantu ntago ndagenda nibagirwa abantu bose twakoranaga karate aho ngaho niba karabu ya karate yo muri militari niba karabu ya karate ya yo kwa Dodo aho ngaho niba karate ya karate y'Indera niba karate ya karate yo kuri IPS Nyandungu abo bantu bose twese Makanzu turamuzi abantu twize kwa Dodo Makanzu tumuzi kurusha bazima n'abapfuye ariko aratinyuka akajya kuri radio akiyita ubonamo yita roko defense nayo nayo ntabwo ayikwiriye ariko byuza agapfa kuvuga ati nabaye roko defense ariko aratinyuka kapiteni none numvise avuga ngo na numero de matricule niba ari ngo sekande nibaza mana we twababaye twababaye wumve ngo twababaye twababaye kabisa abanyarwanda bose bazi ukuri kwa Makanzu nibatabare nibatabare bashyire ukuri ahagaragara uriya mugabo areke gusebya igihugu areke gusebya igihugu pe mudufashe mudufashe sinzi icyakorwa mudufashe Makanzu mana we nibatabare nibatabare bashyire ukuri ahagaragara uriya mugabo areke gusebya igihugu areke gusebya igihugu pe mudufashe mudufashe sinzi icyakorwa mudufashe Makanzu mana we sa bro reka nceceke njye ubwanjye ngira ngo urabizi ko nabaye animateri yo kwa Dodo Makanzu twamukoresheje akantu kameze nka kontra yo kwigisha karate dukora contribution yo kujya tumushakira amafaranga avuga ngo nayo kugura isabune ndibuka buri mwana twatangaga amafaranga igihumbi igihumbi cyo kugira ngo ajya aza kudufasha icyo gihe Makanzu yazaga yatazaga hazaga ba Saidi hataza Saidi akaza ba Deusi Deusi yo twariganaga harimo abitwa ba Obedi harimo n'umugabo wazaga w'umukungu witwa Garoizi ndakeka nawe yari umusirikare ndakeka urumva Makanzu tumukoresha inyandiko imeze nk'amasezerano tumubaza uri muntu ki aratubwira turuga turajya ngo tumenye umuntu kuko icyo gihe kugira ngo winjire mu kigo nuko abaguzwe Makanzu rero yari yemerewe kuza igihe ashakiye kuko twari tumufite amasezerano atubwira umwirondoro we atubwira ko se ari umunyarwanda nyina ari umukongomani Makanzu atubwira ko ab'i Kanombe yaje Kanombe kubera ko yazanywe na mukuru we akavuga ati jyewe hano mpamaze igihe kinini niyo mpamvu nahawe n'akazi ko kuba natoza ibijyanye na karate ati ndi umusiporutifu tumukoresha amasezerano nk'umuntu w'umusiporutifu nk'umuntu uzi karate atubwira ko ari Ceinture Noire urumva Premier Dan Makanzu tumukoresha amasezerano tukorana n'umuntu tuzi ngo abaza kutwigisha harimo abasirikare hazaga bitwa ba Ramazan bakaza kutwigisha babataje hakaza Makanzu twavuga tuzi ngo uyu munsi haraza abasirikare ejo hazaza abasivile Makanzu yazaga mu cyiciro cy'abasivile n'amasezerano twakoranye nk'umuntu udukora amasezerano nk'umuntu w'umusivile umugabo natanga ni uwitwa Ramazan umugabo wabaga muri Ame Band umugabo natanga ni uwo nguwo nyine bari kumwe Sergeant Robert nawe arabizi byose umugabo natanga ni uwo Obedi ngira ngo ubu ngubu ndakeka arabaye umukristu sinjya gikina karate mperutse guhura nawe ndaje mu Rwanda dore aho ngaho kwa Haji ku mashuri aho ngaho niba nawe
mana we makanzu simbi sire kancice kugusa wumve ko twababaye makanzu twa makanzu twa mukunda nk'u sportif umuntu atakumva ko yakora amanyanga nkayo ngayo ubwo twibwirira ko akagurira ka ya we icyo gihe twa tubwira ntagatubwiye ko bamuciye akaguru ku rugambo yatubwiye ko ngo mukuru we nawe n'umukaratika ngo bararwanye ngo arwanye ngo aramunesha ngo mukuru wagira umujinya ngo amurasa akaguru twe niko yatubwiye mukuru we ngo amurasha akaguru ko arabo ngo yaramunesheje baba ngo ntabwo yakwemera kuneshwa na murumu nawe none arimo arwanga jamani watu si watu wazuri kabisa sawa bro umva nafite agahinda byataye watu sio watu wazuri sio wazuri sio makanzu sio mtu mzuri wabyumvise banyarwanda banyarwanda kazi ubu uyu muntu ko atari no mu gihugu cy'u Rwanda wenda mvuge ngo ngwiki ubu koko nibuse iyi audio murabyiyumviye rero niyo mpamvu rero impamvu rero nagarutse kuri makanzu ni iyi yego urubuga yari ariho ruvuga ngo ngo bitagenda mu Rwanda we yasimutse noneho hari abantu bajyaga bamusheringa hariya but makanzu twamaze kukumenya wowe but wowe uri tucyo utari cyo niki baramusheringa ubundi bigeze kumukura ku rubuga barongera barumusubizaho hanyuma nawe none hagiye kuruvaho aruvara agenda ko rurundi yigira admin kuburyo nizi audio nazishyize ku rubuga yari ariho kugira ngo abantu bazumve banamwumva wari we ahita zisiba abantu baramwataka bati makanzu ko magasha ashyize audio zawe kwa buzisibye uharitse tukabyumva ese ndiwe katewe gukuramo sinzi impamvu ubwo atanyura kuri wa rubuga ataragusiba oya kusiba rimwe na rimwe abagira ngo numve ibyo avuga yego sibyo ikindi hari abandi baruriho nabo nubundi dusanzwe duhanganye urumva rero uru rubuga nuko ngo ni urubuga abenshi bariho abenshi bariho nyine ni babandi nyine koko barwimbi abanzi b'igihugu barwimbi babande bafite yangenga bitegeko ya pari mihutu yangenga bitegeko ya giterewe muri 59 banga abatutsi runuka baracyavuga abatutsi baracyavuga agatsiko kavuye ibuganda baracyavuga ibintu nk'ibi ntago bazi ko ibyo bintu twabirenze sibyo rero impamvu nagaruye makanzu si ugushaka kumuvugaho nta n'icyo ari cyo nta n'impamvu yo kuvuga no ku muntu nk'uyu kuko amaze gusobanuka ndumva ntazongera no kuvuga kuri makanzu nsigaje rimwe gusa nkajya kuri tere sibyo noneho ahantu hariya mu kajagari ahantu noneho yabaga abo yahemukiye abo yibye ibitenge abangaba wumva abo yakubise hari umwana twahuye yavunnye akaboko uwo nawe nzamuha interview bazamubona rero mu by'ukuri ntago biri ngombwa kujya nkomeza kuvuga kuri makanzu nta n'ubwo agomba kunesha umwanya ariko nagira ngo mbahe nsobanurira abangaba bamugize intwari kubera iki aje avuga ngo ukuntu ngo ngo RPF RPF ngo yishe abantu urumva ngo yishe abahutu ngo ngo ahantu hose sibyo rero nagira ngo mbanze mbereke uyu muntu uvuga ibi bintu ni muntu iki ibi bintu yabikuye urabyumva rero ko arinda n'amatakira ngo yi ni ukugira ngo abashe kubaho cyakora buryo umusaza arasara akagwa ku ijambo yahoze asheringa ka gatsiko nahoze mvuga kantuze ka kandi karimo wa mukomisiyoneri gasana na sita gasana Richard Eugene karimo baturashimiye Jean Paul na Bakambanda n'ibise ngo nihuriro ry'iki urugaga rw'ihuriro rugaga rugamije neza y'abanyarwanda bose yabasheze aravuga ati aka gatsiko nako karimo ngo urumva atabangaba ati nibasire queen gusa urumva yes ati nuko ari abagabo ati ariko nibasire queen ariko no yemo n'abagore no arimo umugore umwe w'umugome nawe urumva nawe ni murumuna wa Bene Rutabana ni umuntu uri muri ya groupe ya Gisovu na hehe ni umuntu nawe nyine ukunze guharabika urwana n'abanyarwanda ariko yashwanye na RNC kuko RNC ariyo yagambaniye
ngo Ben Rutabana kandi Ben Rutabana akaba musaza wande w'uyu mugore witwa uyu mugore yitwa ato ndaza kumwibuka n'ubwo nshaka kumumenya yego urumva mu byukuri tarabo ndise umwe uba muri America atubwaga witwa Noza uyu nguyu ngashobora kuba muri Canada ariko nawambwiye ko muri Canada ra so ndise twavugaga rutanye kibazo na Serene uyu nguyu ni we wa wundi ugikorera kuri ya radio yitwa ARC urunana yitwa iteme ikorera huyu na turayishimiye Jean Paul ahubwo cyakigarasha cyene wacu ntabwo minutse kukibonaho cyabeno cyabeno kiracyakoresha Facebook Benoit agiye he Benoit ashobora kuba yarapfuye cyangwa ashobora kuba yararwaye indwara zo mu mutwe ashobora kuba Benoit yarwaye n'ubimenye wewe ntanugo none se ubone ntanugo ngomba kushobora kudahoza umurongo ariko amaraso akaguma aramara ahubwo ikibazo ndagira ngo wende uze kunshakira Facebook wize kumufollowinga jewe iyo mufollowinga ahita nsibo sibarangiye nanze ntago yakumenye wowe ntago yakumenye uze kumpindurira izina kuri Facebook kugira umufollowinga kuko ibyo aherutse kwa kuko gera aramutse abonye ngo Maris aramfollowinze oya ntuzashyireho Maris niko hari niko byande uyu mugore yitwa Tabita Gwiza Tabita Gwiza ndamureba umugome cyane wigize igishegabo imukorogo yaramushwanye gujabantu hose mukorogo no kuri ya foto uzayibona afite ibibarabara yararembye cyane bajya kumuvuza mu bitaro ibaze ko niba kuvurwa kandi nguri mu bihugu bikomeye bize kuvura mukorogo yashatse kwiyitukuza mukorogo iramwangiza ubwo yavuye Canada nabaza muri America gufata ifoto na bari cyane ubwo atanga amafoto rega ngo bagiye no kuza muri Afrika hano bafite muri iki gihugu bagiye n'amafaranga ngo kugira ngo kore propaganda ngo bari hafi y'u Rwanda nziko inshuti z'u Rwanda inshuti z'u Rwanda ba diaspora muri rusange abanyarwanda bakunda u Rwanda banatanze inkunga twagiye kwa batubona minifra igaragaza abantu bateye inkunga bari abaturage bagezweho ingaruka z'ibiza ibona abura ko bashaka ineza y'abanyarwanda ariko ineza bayigaragaza cyo duhera ku kantu gato magari cyo duhera ku kantu abo bantu baharanira ineza abantu bavuga ati ihuriro kuko mu Rwanda gushingisha kase aho guharanira ineza baravuze batawa gushingisha kase byemewe bavuga yuko ibiza byazanywe na Perezida Paul Kagame listen ngashibaza gushingisha kase mu Rwanda se byemewe yuje amategeko cyane bashobora no kwita ishyaka urukumva akavuga ati twebwe nk'ishyaka rishinzwe ihuriro ry'abanyarwanda neza abanyarwanda urugaga rushinzwe neza abanyarwanda dutanze wenda amadolari 160,000 kugira ngo twereke abanyarwanda ko koko tutanga abanyarwanda twanga Perezida Kagame nk'uko babivuga cyangwa se uko twereke abanyarwanda barimo barashaka muri yanze ngo yakisekedi ko dushaka neza abanyarwanda zaza zigisenye rusen 60,000 mutsa bitanze by'idolari simwe 60,000 ubyoze renga nazi nebyiri gutyo mwazaye sugisenyi mutoje wajya mwatse ahantu ufite ubutaka cyangwa tubukugurire kibase gisenya hano na wenda cyarenga 200,000 sibyo 62,000 by'idolari byavamo inzu ni 10 cyangwa zinarengaho zimeze neza kuko inzu yari nakeka nabo gafata miliyoni 10 sibyo cyane nabo ubukano baragakoze kugira ngo tubone ko bagamije neza y'abanyarwanda ngo duhere ko tuvuga ati kuko abantu nuko bashaka ineza ko none se ko ibiza byabaye his excellence ko yari yaragiye mu nama hanze no kujya kwimeka wa mwami Charles wa gatatu mu Bwongereza babuze kuvuga ko ngo ibiza byabaye hanyuma perezida akifatira indege akigendera ntihari yo PM ntihari yo umuyobozi w'ingabo ntihari yo umuyobozi wa polisi ntihari inzego zose hanyuma ubwo bavugiraga witwa Kisekedi uwo hapfuye abantu barenga 400 babasuka mu cyobo 400 se gusa ahubwo barambwiye si n'umuntu wanyandikiye muri komedi avuga ngo hapfuye abantu barenga 500 sure bashyira mu cyobo kimwe barenzaho ibitaka none se wigeze ubona babivuga se bavuga bati burya wa muntu nta nubwo yitaye ku baturage kubera iki kubera ko yavuze ngo ntagwa ngo abaturage b'u Rwanda ngo nta kibazo cyabo ngo ikibazo ni Perezida Kagame n'abandi bayobozi afatanyije urumva bari kuvuga nabi grafe wabo ugiye kubafasha gukuraho ubutegetsi bwa Kagame okay rero mu byukuri banyarwanda banyarwanda kazi twagira ngo tubabwire aba bantu ni bantu iki abantu bagamije neza abanyarwanda tumva nashaka kuvuga kuri aba bantu kuko nabandimo kubamamaza nabandimo kubagira bo batari bo ariko umva ngira ngo mbabwire abanyarwanda babashe kumenya bari bo ariko magasho wenda tugarutse inyuma muri za audio twumvishe aha hantu bavuze ngo
ngo nago ari umusirikare ngo ndetse nibamara no kubimenya ngo bizarangira bamwanze aho ngaho tujye mu buryo we deep analysis yavuze ngo abantu nibamara kumumenya arimo arihisha muri bari yabagome nime banza wumve kintu nshaka kuvuga tugiye musesengura ryimbitse kuko ndakeka nese bo urumva byange ukunde bari abantu nabo nubwo ari abanze mu Rwanda ariko baba bafite abandi bavugana nabo babahe ibimenyetso ndetse nkuko umuntu aguhaye ugiye atakuzi agahatemera akayikura kuri Facebook amini kuri YouTube ku kiganiro ni nkuko nabo bavugana so rero ukunge ndahamije na kujana kuba kuzi ko atari umusirikare sibyo ahubwo bashyigikira ibyo ari mavuga ko propaganda sibyo propaganda gye shora kuvuga ati Magashi wende urumunyamakuru ngiye gutangaza inkuru yawe sibyo avuga ati inkuru y'umunyamakuru wabigize umwuga twa Magashi kandi Magashi wenda aga umunyamakuru urugero sibyo cyangwa se ati inkuru nikuriye tele kumusirikare wende ivuga ku gisirikare yego ivuga ku gisirikare ati nahawe n'umusirikare twa Magashi kandi no Magashi si umusirikare sibyo icyo gihe watiko papaga nge nashatse umuntu akiniyo lore kugira ngo ibyo na ibyo nshaka gutanga message shaka gutambutsa igire gute yumvikane so rawe n'ubundi ngende kumva ko kuba bizi ko atari umusirikare barabizi ahubwo ni bashaka kumva umuntu uvuga ko atari umusirikare kandi ari kubakina lore bashaka nabo kumyumva nibafatireho rero aho bantu bo nabo barwaye nkawe nabo bararangi ariko bakina lore bararwaye baruta barya bati tuzaza bati turaje barimo baranyandikira bati sha wowe ntabwo tuzakumira bunguri ati tuzaragari ni muze tuzahera kuri magara urumva ni muze noneho rero ubu ngubu hagezweho iki umva ubu hagezweho intera hamwe ubu ngubu intera hamwe igezweho ni intera hamwe yafatiwe mu gihugu rekanze intera hamwe yafatiwe mu gihugu cya Malawi yitwa Niyongira wisha abatutsi muri Butare yego Niyongira rero numu gome mu bicano wamaze abantu muri Butare niwe wagiye no mu gitero cyo kwica uwahoze ari prefe w'i Butare abiye umwe n'uriya wari perezida harya ni kambana ni kambana guverinoma y'abatabazi niba atari sindi ku bwabo ni kambana n'umwe muri abo n'umuri wajya baravukana umwe akurikira undi sibyo akemara kuvuga ati uriya ni iki urumva ibutari buriya umuperefe waho yari yanze ko jenoside iba ariko byarangiye bari noneho uyu nguyu rero niwe noneho wajyanye n'intera hamwe z'insirikare bajya gutera urugo rwe baranamwica yafatiwe mu gihugu cya Malawi rero amarira rero arimo araza hariya ati rwose Malawi ati batangiye kutugera amajanja ni iki rero nimutahe banyarwanda banyarwandakazi nimutahe nimutahe ku neza ibyo kuvuga ngo muzazana na FDLR ngo FDLR ngo babe bayishakira ngo ahantu ngo ibigo ni iki sha ahubwo turayishakira ihorere bakunzi ba Magashi TV Imana ibahe umugisha nagira ngo nongere mbabwire kuri Makanzu ntabwo nzongera kumuvugaho nzamuvugaho umunsi umwe gusa nagiye kuri tere ntabwo Makanzu nzongera kumuvugaho sinzongera uyu nguyu ni umusazi icya kabiri ni umuntu uri mushaka ibyarya misi ya rusahuzi arimo arashaka ibyo yiba arimo arashaka abo yiba arimo arashyigikira noneho bacitsemo ibice leta yise yo mu mahanga ya diaspora ya padri Nahimana barimo barayihuza nande na ya groupe umva ranyukije we barimo barayihuza noneho nariri yashyira hamwe ngo iriya ntuze iriri yahuriro ngo ry'abaheranira neza y'abanyarwanda bose noneho barimo barahangana noneho Nahimana tujyewe na promotize n'abasirikare afite abasirikare ngo witwa za Kagoma kagoma 1500 ubwo yahaye makoroneli arimo aratanga jenerali rwose ni Rwanda y'igofonse padri ngo yatanze promotion
ne president iki kiganiro tuzagikora ubuta ne president wa yatanze promotion yatanze promotion Rwanda Hugo Force mu ngabo zitwa kagoma za padiri zatangira igihumbi na 500 ngo afite umutwe nawe ngo arimo arakora umutwe wa gisirikare noneho barimo barahangana n'uriya mutwe ufite umuvugizi witwa Kambanda urumva ke baba ubwo rero tugiye kumva ibyabo noneho barimo barasubiranamo urumva bananiwe kumvikana padiri arazana ingabo ze kazana na leta ye yo mu buhungiro abandi bakazana nihuriro harya nihuriro ngo rugaga urugaga rw'abanyarwanda ruharanira neza noneho rwabuze gica nababwira iki rero mukomeze mwubaka umunara w'ibaberi tubasaba inyuma yo kutumvikana ntabwo muzumvikana nago inama zanyu zizabahera zizabahira nago muzatera u Rwanda nago mwarushobora mukomeze murote murote ariko nago mwabigeraho ko namwe ubwanyu mwararangiye ariko se ngiye hari ikintu ngeze mbona utarajya kure hari umuntu hano nuko aka video nkabuze urawa postinze umva nyina we postinze ariko baseka bikumva ni umugore w'umurahira kuri zoom kandi urumva inama yihera kuri zoom muri ya leta ya umwe kuri telefone ya leta ya telefone yo kuri zoom leta ngendanwa leta yo kuri zoom yego ariko yavuga ati ngewe kanaka tindahera imbere y'abanyarwanda bose ku mayishingano yo kuba minisitiri ushinzwe ibiza urikumva minisitiri ushinzwe ibiza sibyo rwose ati nzakora imimaranye neza nkuko mubishinze ati kandi tinzanira ko nabiza bizongera kuba mu Rwanda ngaho icyo ni icyo kintu cyansekeje iyo nabwo ngo wapfuye arihuse atabonye ibiri kuba mwino misi ese umuntu arahira kuba minisitiri w'ibiza azakumira ibiza gute se kandi atari mu Rwanda azakumira adahari ni ibiza byo kuri telefoni none si ibiza aho ngaho muri Amerika bari nta biza bijya bihaha ntabwo urabona imyuzure kandi leta y'abanyarwanda neza leta Amerika aho kubundi kuva ubayeho wari wabona leta ikorera mu buhungiro leta y'u Rwanda ubayeho ku isi wari wabona leta ikorera mu buhungiro wari wayumvaho n'ubusazi leta y'u Rwanda n'abadayimoni bari hedi padri ikorera kuri zoom none ndikwibaza nk'uwo muntu warahiko agiye kuba minisitiri ushinzwe ibiza ibyo bintu magashi arashinzwe ibiza muri Amerika hano ibyo kuri telefone kandi adashinzwe ibiza kuri zoom yego aho birumvikana ikindi cya kabiri twaba tuvuga kuri RNC muri recruitment zayo mvishe ko iri kurekrita no ngo abanyamahanga none se Kambanda we ni umunyarwanda umuvugizi waririye ahuriro wa RNC cyangwa urabona barigize ihuriro ntabwo ikira RNC nk'ishyaka abanyamahanga harimo abanyamahanga ubwabo baharanira neza abanyarwanda kandi ari abanyamahanga ubwo si impuhwe badufitiye urumva ari izi baje gukora iki se gishyashya umunyamahanga utazi imibereho y'abanyarwanda utazi amavu n'amavuko utazi amateka aharanira ineza y'abantu atazi gute ubwo bo nabazabafasha barimo nabo kisekeda zabaha barimo n'abandi nyine ariko warenza wiki ni atari magashi bakomeze bisarire bakomeze bangare nta kindi icyo nzu cyo nuko afite diamond itwa umuga umugwagasi magashi reka dusoza ni ngize fact wa abanyarwanda bakurikiye Maris TV na Magashi TV zibaho kuri cyangwa se nize fact ni yemenyetso ni ze proof ni ze reference wabaha zibereka neza ko ibyo uvuga kuri Makanzu ari ukuri rwose kwe oya nuko ngo jewe reference narazitanze zo narinzi ndimo ndabona n'izindi ntarinzi sibyo kuko ibyo byose Makanzu nk'umuntu wari aho ngaho nyine amangamanga aho ngaho njye ntabwo namangamangaga nawe jewe nari active mu kazi yego sibyo nabaga nagiye wenda ibyo bindi ntabwo nari mbizi
ntago nize ko makanzu yagiye indera sibyo ntago narinze ko makanzu naho wose yagendaga nayo makontara yakoze ari umusivile sibyo uyu munsi akaba yitaga ni capitaine yego atarageze mu gisirikare rero navuze makanzu ko muzi abankurikiye barabyumviye yego none wero uzi ni proof none uzigaragaza ko jewe atari uko mugendaho atari uko bavuga ngo ndi spokesperson wa RDF nano ubwo mvugira leta nano ubwo mvugi ahubwo nuko mvuga kuri kukabarya mvugizi wa RDF arahari kuri guca ejo mvugizi wa leta ni madame Yolande Makoro umwungirije ni aremuku mvugizi wa RDF ni afande Rwivanga uyu munsi twabonye mvugizi mushyashya I salute you afande Kabera Imani gumungirije mugiza muvugiza wa DF afande Kabera Simon twarabanye n'umugabo w'imfura ukunda imana cyane ukunda imana cyane twarasenganye twarabanye mu ka Kigali twabanye se numu pasteur buri numukozi w'imana ukomeye cyane so izishingano bazazikora neza afite imana afite ubwenge afite ubunararibonye azikuvuga azikuganira neza rero abo ngo bafite izo shingano ntago izo shingano zanjye rero inshingano zanjye rero nta muntu wazimpaye nige wazihaye nkurikije ibyo nkomeje kubona ubu wewe wabona makanzu ugasinzira nibyo arimo avuga banyarwa ntimukajye mu ndenganya sibyo hari igihe umuntu wahe magashi yarasaze umva ntago nasaze aba nibo batumye nsara uti gute kubona umuntu yita icyo atari cyo ukabona umuntu yita kapitaine ataragize no kuri training yumva ahantu zibera ngo ni gashora ngo ni gako ngo ni nyakivara ngo ni hehe akabizana akabyishyiraho umuntu yishyira icyaha atakoze kugira ngo ugire kuki sibyo ubu none niba ngavuga ni makanzu muzi gutya na gutya ubwo mbaye umumotsi mbaye umuvugizi wa RDF oya no ntago afane Rwivanga afite umwanya wo kuza kuvuga amafuti nanugana muzi kandi se urumva nanuga muzi abakunzi ba Magashi TV bambujije gutukana naye ngiye kuvuga ikintu kibi ariko mumbabarire so rero ntago afane Rwivanga afite umwanya wo kuvuga ati uyu muntu ntago yabaye umusirikare no ntago umwanya ufite afite umwanya wo kuvugira RDF mu bihe ibisanzwe n'ibidasanzwe habayeho ibihe runaka cyangwa se ari amakuru runaka agomba gutangaza ayo makuru ntago andeba sibyo ibyo madamu makorona na metre aremuku ibyo bavuga ntago biba bindeba birareba igihugu n'abanyarwanda muri rusange sibyo yego nanjye birandeba ariko ntago ari wumva naje kuvugira hano gusa mba naje ku buryo ngomba kugaragaza n'iki kishe nyuma y'aba bantu ni ukubera iki uyu muntu ameze gute aba bantu bamwe na bamwe ntabwo babazi ariko genda bazi twarabanye tushimiye Jean Paul twarabanye kibonye mwasha twarabanye buriya bose ninde tutabanye umbwire ngo ntabwo muzi gute se hanyuma ni muvuga umbwire ngo hey oya nzabavuga guhera hasi kugera ku iyo ahubwo sinabavuga neza reka tugushime Magashi bakunzi ba Magashi TV mani baha umugisha w'umuherereye hose mukomeze mu nkandire subscribe share na comment imana bamuje turabakunda cyane mukomeze musharinga n'izi video zigere kuri benshi ndabizi iyo ari nkizi nta nubwo ziriyebwa cyane uko wabashaka nyine ubashyigikiye nk'ubu ngubu ngeze ikindi mvuga roneho kiba favoriza nyine baza birukanka baje kumva aho kubera na titre ndaza kujya nzihindura buriya titre hari ukuntu baza bakurikiye titre runaka ukabona bagiyeho ngo n'umusitiri bwandika ati Captain Makanzu twavuga ngo Captain Makanzu amenye oye oye muza bishira kuri channel yanjye we uramenye uramenye Captain Makanzu amenye ndi mubangara die siri duwire Captain Makanzu Makanzu amenye mubangara die abantu bose batabareba oya cyangwa se wanditse ngo Makanzu yize mu Rwanda ewe oya ntago yagera atavuga ati ngaho ngaho no kabaye oya reka tugushimire Magashi cyane Imana ibahe umugisha